nongeye kubasubiza inshuti muteze amatwi ikiganiro inkomoko cyo kuri uyu munsi. Kuri uyu munsi tugiye kugaruka ku izina Ruganzu II Ndoli. Iri zina rigaruka cyane mu mateka y'u Rwanda kuko Ruganzu Ndoli ari umwe mu bami bagaragaje ibitangaza ndetse ari umwe mu bami bakoreye ibishoboka byose kugira ngo u Rwanda rugere aho ruri ubu ngubu. Munyemerere dutangire ku mavu n'amavuko y'umwami Ruganzu. Ruganzu ni mwene Ndahiro wa kane Cyamatare ndetse na nyina Nyirangabo ya Nyanama. Ruganzu yarongoye Nyabacuzi babyara umwana w'umuhungu ari we Mutara wa mbere Semugeshi. Ku myaka itanu gusa Ruganzu yaje kubunda cyangwa se guhungishwa kwa nyirasenge Nyabanyana I Karagwe. Kubw'intambara iri mu gihugu yari simusiga ku bwa se Ndahiro wa kane Cyamatare ndetse na bene se ubwo barwaniraga ingoma mu Rwanda. Hafi y'aho u Rwanda ruba rugiye gucika ibice bibiri kubera intambara yarangwaga hagati y'abaye nyina ba Ndahiro wa kane Cyamatare. Hagati y'umwaka w'1500 nk'uko amateka y'u Rwanda bitubwira, nibwo umwami Ruganzu yaje kugaruka i Rwanda nyuma y'imyaka isaga 11 yari amaze ari ishyanga ndetse n'u Rwanda na mwami Rugira. Ruganzu yimye ingoma nyuma y'itanga rya se haciyemo imyaka isaga 11 yose u Rwanda rutagira umwami warwo. Nk'uko amateka y'u Rwanda bitubwira, ku itahuka ry'umwami Ruganzu Ndoli mu Rwanda hari harabuze imfura ndetse n'inka zitagihaka, zimwe zaranze kubyara. Nyuma y'itaha rye abanyarwanda babibwiwe n'uko imvura yaguye ubutaka burera, inka zirabyara, ababyeyi bavuza impundu, amata abora ku ruhimbi. Ruganzu yamamaye cyane cyane ndetse n'ingabo ze Ibisumizi n'ubu ngubu zizwi mu mateka y'u Rwanda ko ari ingabo zakoze ibitangaza ndetse n'ubudasa. Ruganzu yafashije u Rwanda kwaguka, yagura u Rwanda yifashishije imbaraga yari afite ndetse n'impano nyinshi n'ubudasa budasanzwe. Ruganzu ni umwe mu bami bagaragaje imbaraga kuko ari bo bakuye umuhinzi Nyagakecuru mu bisi bya Huye. N'ubu ngubu duhora twumva mu mateka y'u Rwanda. Kuri ubu ibimenyetso ndetse n'amateka aranga umwami Ruganzu wahasanga hamwe na hamwe mu gihugu, aho kuri ubu ngubu wasanga ikirenge cy'umwami Ruganzu ndetse n'ibinono by'imbwa ze aho yacaga hose. Bivugwa ko umwami Ruganzu yari umwami wari ufite ubuhanga budasanzwe kuko yabashaga kuba yaca mu musozi agahinduka mu wundi, ibitarigeze bikorwa n'abandi bami. Mu rwego rwo kurwana, Ruganzu yari umuhanga cyane mu gufora umuheto. Yari mudahushwa, akaba rutaneshwa, akaba rwirimangeyo rwa rwiburirangiso. Uko amateka y'u Rwanda tubwira, Ruganzu Ndoli yakomeje kugaragaza ubuhanga budasanzwe mu kwagura igihugu cye kuko yageze n'aho agera ku kirwa cy'Ijwi yagura igihugu arwana, yirinda ndetse anahashya uwo ari we wese waza kwigomeka ku bwami bwiwe. Nta byera ngo de, nk'uko amateka y'u Rwanda bivuga, umwami Ruganzu ntiyategetse igihe kinini kuko umwami Ruganzu yaje kugambanirwa n'ingabo z'Ibisumizi. Ahagana mwaka w'1500 nibwo umwami Ruganzu yaje gutanga, ariko aza gutanga atarazi byafatwaga nk'ubugwari ndetse n'ubugambanyi ku gihugu. Ariko nta kundi byari kugenda, abanyarwanda baramutaziriye akazina bamwita Gicucu Ruganzu. Kuri ubu umwami Ruganzu atabarijwe I Rutare ahatabarizwaga abami ndetse n'abagabekazi. Mwakoze mwese gukurikira ikiganiro Inkomoko kuri uyu munsi. Ikiganiro Inkomoko nakagaruka. Ikiganiro mwateguriwe umushyikirizwa wanjye Crispy. Kwifuza ibindi bisobanuro mwakoresha imbuga nkoranyambaga mubona kuri sikirini zanyu. Murakoze, murakarama, ugire amahoro y'Imana ndetse n'imigisha.